tariki ya mbere barafunga ariko kuri Rayon Sport ko yarizahera muri round ya kabiri iracyafite room yo kuzajya ku itariki ya 31 imeze ukwezi kwa 8 none mu gihe bari kubiduhankekereza ko no kubanga bw'ibyuma baraza kudufasha baduye kuri graphique kugeza ubu abakinnyi b'ikipe ya Rayon Sport amaze kuyisinyira ariko of course president ari kudutambagiza urugendo rwe wasanga naho yarahuriyemo n'ingorane kesha mu mukanya utarinjira yavuze ngo kubona uri umuntu twashobora kujya mu bintu by'intambara by'umwihariko guhura n'aba bad boy abakinnyi aba wowe ibintu byawe ubushaka ko bimera gutya isoko nimba ryarakoroheye mu by'ukuri kuko hano urugendo impamvu iriya graphique wenda bayigaruriye ni amazina mashya ni amasura mashya ayinjiye muri Rayon Sport basanga hari n'andi ari inyuma cyane perezida turiya bariya abakinnyi isoko rye rimeze gute mu by'ukuri isoko ntabwo ryagoranye nk'amasoko nk'uko twaguze mu myaka yashize kuko ubu nibura hari uko twari tumeze mu buryo bwa finance kuko kugura abakinnyi ni amafaranga ibyo byo nta rundi rukundo mukundana ni uko umuha ibyo agusaba mwumvikanyeho ni amafaranga hanyuma nawe akaza agakora akazi ntabwo rero ryavunanye cyane nk'indi myaka yindi yenda reka mbanze ntere ku batoza nibo kamandazi abatoza umutoza mukuru Yamen ni umunyatunisiya si umunyamaroc arazwi yatoje muri za amakipe muri Algeria muri Sudan Arabia Saudite afite amateka hanyuma umutoza wongera imbaraga ni umu South Africa w'abazamu ni umugande hanyuma duhitamo gufata uwari umunyarwanda twakoranye kugira ngo bafashe muri realite zimwe na zimwe z'umupira w'amaguru uziye ikipe bibafashe nabo bo kuza ari bashya bose abo ngabo barahari batangiye akazi icyo ni icyumweru cya gatatu ngira ngo hanyuma tugarutse mu kibuga mu bakinnyi duhereye mu izamu muzi ko twashatse umuzamu wabaye mwiza mu gihugu cy'ubugande tamare asanga bari bahari hari boneri witwaye neza kugeza kuri finali y'igikombe cy'amahoro hari adolphe abo bose nabo ni abazamu twari dufite kandi bari beza turongera turahuzuza twigiye imbere gato nko muri defense centrale mitima twari dusanganywe yararangije amasezerano turayongera nawe ni umusore witwaye neza muri sezi ishize asangamo rwatubyaye kapiteni ugihari na Eric Ngendahimana hanyuma twongeramo Nsabimana Aimable ukina muri ikipe y'igihugu avuye muri Kiyovu tugiye kuri kabiri hari umwana Didier n'undi witwa Felicien turumvikana turamurekura hanyuma dushaka Serumogo hari Serumogo wavuye muri ekipe ya Kiyovu ukina muri ekipe national tugarutse kuri gatatu hari umwana witwa Ganijuru nawe witwaye neza sezi ishize dushakayo Hakim twakuye muri Gasogi nawe ni umwana ukina neza uzamuka aho nibura twumva nta mpungenge ikibazo turagikemuye kuri gatandatu bari bahari ba Masta ba Salue ba Mbirizi n'umwana witwa kandi umwana uzamuka wakina neza Roger so nibwo rero twashyizemo Musa Aruna ukinaga muri Bumamuro i Burundi ukina muri ikipe nasiyonali y'u Burundi twongera muri gatandatu hanyuma twigira imbere dushaka Hussein Yusef aragaruka uwo warazwi si muvugaho byinshi hanyuma tugura uwitwa Jonathan Ifunga Ifuso yose naye tugura umwataka Charles Ball nawe wabaye
wa mbere wa kabiri yego cyo Bugande niba nibuka nabo ngabo twaguze ariko umutoza yaraje abasanga arabakoresha uhari abandi twifuza kongeramo kuko naho yagize agasanga uwo yarakeneye aha ashobora kumushyira kuri uyu mwanya agakina neza bituma rero hazamo ko tuzongera tugashaka abandi bantu abo muzashaka ni abanyarwanda cyangwa n'undi muzasubira ku isoko twifuza gushaka nka batatu babiri baba ari abanyamahanga umwe ari umunyarwanda kugeza ubu nuko bihagaze ntabwo rero byatuvunye cyane kuko ikindi nibagiwe ni Ogera Ogera twari dusanganywe twagombaga kongera amasezerano ndetse abafana nshimira bagize uruhare mu gutanga inkunga yabo n'abagaruka mu bandi ubwo rero babiri ni abanyamahanga undi ni umunyarwanda turimo turabashaka ngo turebe ko twatangira amarushanwa bahari ikipe imeze neza abakinnyi bose mwamaze kubandikisha cyangwa ko mu gifite iriya room yo kuzagera kuri 30 imeze ukwezi kwa 8 ntago murabitangira abo bose bari babishyize muri system wasigaye Ferwafa gukonfirma ngira ngo babikora bishinzwe keretse abo ngabo tuzazana nyuma ariko ko tugifite igihe cy'ukwezi nta kibazo turacyafite umwanya president muri transferi hari abakinnyi babiri bagarutswe ubwo mbere yuko twinjira muri polemike ko uyu munsi murabafite Aimable atangiye imyitozo mu ikipe ya Rayon Sport umuyobozi wa Limited muri Kiyovu aravuga ati aracyari umukinnyi wacu Majariwa nawe kugeza isaha n'umwe mu bakinnyi muri kuvuga ariko amakuru ahari niyo mpamvu twabatumiye uyu munsi kugira ngo nibe clear no kubafana nuko atari yawe umukinnyi wanyu ijana ku ijana abo bakinnyi ni aba Rayon Sport turavuga ko kugeza ubu ari abacu kuko iyo ugiye kugura umukinnyi gushaka umukinnyi hari impapuro za ngombwa hari kontra bafitanye na ekipe kareba ko yarangiye hari icyo bita release letter cyangwa se lettre de liberation ibaruwa ekipe yakiniraga imuha imubwira ngo nta masezerano tugifitanye ushobora igendere ari Aimable afite release letter yahawe na n'ubuyobozi bwe yasinywe na president ari Musa afite release letter ubwo twebwe mu rwego rw'amategeko ibyo twasabwaga twarabibonye ubu igisigaye ari ikibazo cyaba ari ikibazo hagati y'umukinnyi na ekipe ye cyangwa n'abayobozi be ariko twebwe kugeza ubu dokima dufite twerekanywe batweretse twarebye dusanga zuzuye ngo bitwe abakinnyi bacu ubwo impaka zazavuka nyuma bashobora kuzikemura nk'umukinnyi n'ikipe yahozemo kuko mu bakinnyi no mu bayobozi babo haba utundi tuntu twinshi ariko ingingo twebwe turumva nta kibazo gihari reka tujye kuri Ogera mu kanya wari ukomojeho nibyo abaheyo bagiye kumubona baramubona agarutse mu myitozo ariko muri transfer nuko bavuga guti ntabwo zatugoye kuko burya kugira ngo ujye ku isoko nuko uba ufite ubushobozi tugiye kubona tubona muravuze muti Ogera rero namwe mukontribiwe nyuma ariko ku bandi bose byari byarangiye ibyabo yaba bongerwa amasezerano yaba ari n'abagungu ari bashyashya baraza nta kibazo na kimwe kiriho wagira ngo urebe ubushobozi n'ubushake bw'abareyo nabo nimba bari tayari gushyigikira ekipe kuko mukanya yavuga ngo byamera kose hari uruhare rwacu ariko hari n'uruhare rwabo nk'abantu bagiye guhabwa ibyishimo ntabwo nabikora nke kuko singerageza abareyo abareyo ekipe ni yacu imyaka 60 hafi ekipe ariya abayikunda abanyarwanda bayikunda twebwe ntawe tubihata turanabivukana bajya bakubwira ko amaraso ya Ogera twebwe nta bije ya leta tugira andi makipe hafi ya yose afite bije leta irabaha ngo dore bije yanyu y'umupira twebwe nitwe twirya tukimara muri uko kurya tukimara niyo mpamvu hariho za fan club zinakontribiwa buri kwezi zikagira icyo zitanga niyo mpamvu hariho abakunda Rayon Sport bakora mu mifuka yabo bagatanga
ni ukuvuga ngo Rayon Sports itunzwe n'abareyo bayo bayikunda kubabwira kuriya ni ukubabwira mu nshingano zanyu ahubwo twagombye kuba twarabivuze kera kuko nguha urugero ekipe ya Young African yo muri Tanzania baravuga ngo sisi tuna watu imbaraga zacu ni natwe Rayon Sports izo bije leta andi makipe twe ntayo tugira ariko dufite abantu abo bantu rero kuba narabwiye nti nimugire icyo mukora hari n'ibindi babaga bakoze byinshi iyo twatsinze batanga amafilime iyo ndetse nuko ibyo twabivuze dutyo natangwa buri kwezi ya contribution akora n'akandi kazi ka buri munsi ku buryo rero su kugira ngo ndebe oya turabizi ubushobozi dushyira hamwe turafatanya dukemura ibibazo byose ntacyo gutangaza babwiye mushaka amatike tugiye kujya muri Libya cyangwa muri Kenya bitewe n'uko zatsindanye ibyo byose ni koordinasiyo ahubwo ni ubuyobozi bugomba kubwira ba bantu bagize Rayon Sports bayikunda ugashyiraho umurongo tugafatanya twese tukagira icyo dukora rero ntabwo ari uko ubuyobozi bwari bwashobewe oya hari byinshi bikorwa ahubwo ni n'umuco tugomba kugira ugahoraho ukumvikana kugira ngo ikipe yacu niba dukunda ibyishimo niba dukunda kugera kure niba dushaka ko tuyubaka igakomera twe twese tugomba kubigira uruhare rwacu ahubwo ubwo nabivuze ntyo turimo turashyiraho system umurongo uhamye noneho uhoraho uko abayikunda bose bazajya bahora bagira icyo bakora president mbitari nko mu munota sinzi wenda nimba kaisha maragiye kuvugaho kuri grafike ya ogera byatangiye ari miliyoni 25 zishakwa ahashize iminsi kuri grafike ya kabibaza kuri kabibona bara updating icyo genda bavuga ko hari miliyoni nduva nk'iki miliyoni 9 zaburaga ariko ogera yaraje ibyo ogera byarangiye kugeza ubu ku buryo umuntu avuga ngo ziriya miliyoni 25 zabonetse cyangwa nungu wenda fundraising yacyakomeza byanatumye wenda binatezana ya polemike nimo twabigarutseho bavuga bati ese tuzabwira n'iki uko amafaranga yatarenze ibintu nk'ibyo byatangiye kuvuga atabijyanira n'ahantu yanjye nanjye kumubaza ko perezida ari kuvuga ngo ni gahunda bashaka ko izahoraho noneho nashakaga kubaza si ubwa mbere habagiye kuvuga uburyo bwo kugira ngo abahayo babone cano inzira yo kuzajya bafasha ekipe abatari kuvuga gusana amafaranga yinjiye ku muryango ibyo bintu ni ibintu byizwe ku buryo bizatanga umusaruro ubwo wenda uhereye kuri ibyo Kayishema yarabajije mpereye ku cya Kayishema ntabwo abakunda Rayon Sports nubwo twavuze ko ari amafaranga kuko niyo umukinnyi yadusabaga yari agifite umwaka muri ekipe yari yamudutije hari ayo agomba kubaha nawe akagira amutunga cyangwa se ayo asigarana muri iyi minsi yari ataruzura neza hari akiburaho ariko kubera ko umukinnyi na Rayon Sports twumvikana twamubwiye ko mu minsi mike ntabwo bitinda yatangira imyitozo kimwe n'abandi ni umusore mwiza wumvikana nta kibazo cye niyuzura tuzakemura ikibazo nta kibazo afite hanyuma arenze rero ntabwo abakunzi bari bavuga ngo ese ko yarenze ahubwo byaba ari byiza yakarenga cyane asigaye noneho tukanababwira tuti ya yandi yasigaye twayaguze n'uyu twashakaga cyangwa se twayahembye ukwezi kwa mbere kuko niko abareyo dukora yabashimisha ahubwo kuruta uko byabababaza icyatubaza nuko atageraho ariko arenze byaba ari byiza buriya buryo rero ubwo buryo rero twaritonze tubwigaho kubera iki kubera ko kugeza ubu nabivuze ni nako bimeze Rayon Sports itunzwe n'abakunzi bayo ariko ugomba kubishyira mu murongo mwiza kugira ngo bitaba akajagari twashyizeho community system y'amatsinda y'abakunda rayon mbere byari fan clubs kandi fan clubs ni amatsinda magari guhera ku bantu 30 kuzamura ari nabo bagira bitwa abanyamuryango ba Rayon Sports abo rero nibo bakontribuaga buri kwezi kuko amategeko avuga ko umunyamuryango wa association
atange contribution inkunga ifasha inkunga no ahari buri kwezi ibyo byakorwaga ariko ibyo ntibihagije kuko dufite cyo kwezi abawe n'ibintu byinshi dufite fan club 50 ariko itegeko rivuga ko n'izindi zavuka haba mu Rwanda haba hanze zikoreza amategeko agenga fan club nazo zaza ariko abo si bo bareye bonyine hari undi mureyo umwana utwara moto ye uri sizi umwana ufite matungo ye umubyeyi ukunda reyo utuye aha nawe ukeneye gufasha iki twakoze rero system iteyite dushaka amatsinda muri buri kagari abakunda reyo wo mu kagari kanaka bakaba bafite ambasaderi uhari sadushikirizwa ya hariho system y'ukuntu bazajya nta mafaranga azajya afatwa muntuki nta mafaranga azajya afatwa hariho system tuzakoresha ikoranabuhanga ku buryo bakanda akanyenyeri ko byari bimeze akinjiramo kugeza amabwiriza ku buryo akontribua agakanda amafaranga akaza nawe agasigana message nawe agasigana message akavuga ngo dore amafaranga yawe yagezeho ndetse nitsinda uko ringana bakamenya ayo batanze ibyo rero twarabikoze abo bantu bitorewe abayobozi bitorewe n'abantu babo noneho ibyo rizana dufasha nibashaka amajezi babona uko bayabona nibashaka gukodesha imodoka baza kureba ekipe yabo ambasaderi abikoreho babikore nidushaka kujya gusura abakunzi bacu mu karere kanaka bamenye uko babyorganiza bityo bigira organization nziza ibyo rero twarabikoze barabyishimiye ni naho ngaho imbaraga zizaturuka mu minota nka 12 11 dusigaranye ndagira ngo mutaza kuducika tutagarutse ku bintu byose tujye kurasa ku ntego mukanya kenshi amadagira ngo watwinjize muri transfers na n'amaforemike kuko